uyu munsi. Nyiricyubahiro Antoine Kardinali Kambanda Arikiyepisikopi wacu ndetse n'umubyeyi wacu Basaseridoti bayobozi mu nzego za leta muri hano biha Imana abakristu bavandimwe Kristu Yesu akuzwe aba Mutagatifu Karoli Lwanga aba Mutagatifu Karoli Lwanga nyiricyubahiro Arikiyepisikopi wacu icyo ni ikivugo cya paruwasi yacu mbere na mbere tubanje kubashimira urukundo mudahwema kutugaragariza kuva mu myaka myinshi ishize binyuze by'umwihariko mu buryo mukunda abahowe Imana b'i Bugande barangajwe imbere na Mutagatifu Karoli Lwanga. Yanibuka mu mwaka wa 2006 ubwo mwaduherekezaga mu rugendo nyobokamana rwa mbere twagize na mugongo nka paruwasi Mutagatifu Karoli Lwanga turi muri bisi mwagiye mudusobanurira amateka y'ubuzima bw'abahowe Imana y'i Bugande turushaho kubasobanukirwa ndetse no kubakunda byimbitse ari niho haje kuvuka itsinda ryitwa abasonzeye butungane muri no paruwasi rimaze ndetse no gukomera mu butumwa atari muri paruwasi yacu gusa ndetse no muri paruwasi zindi z'abaturanyi no hirya no hino muri Arikidiyoseze kandi tukabona ko ubwo butumwa bwabo buzakomeza bwaguka bukagera no mu gihugu hose. Tukaba rero tubashimiye urwo rukundo mudahwema kutugaragariza mubyeyi wacu nk'abakristu ba paruwasi Mutagatifu Karoli Lwanga tuzahora tubashimira tubikwiye ku mutima uburyo mudahwema kutwitaho muduha abasaseridoti beza badufasha kwitagatifuza kandi bakaduha umwanya w'ibanze nk'abarayiki mu butumwa bwa Kiliziya rwose twumva paruwasi yacu ari imwe muri paruwasi zidadiye muri Arikidiyosezi ya Kigali aho abarayiki twumva neza ubutumwa bwacu nk'inshingano zacu z'ibanze kandi tukabukora twishimye ibyo byose ariko bituruka ku mbuto nziza abasaseridoti bacu batwerera n'uburyo bagenda batwereka umuyoboro mugari wa Kiliziya nuko dukwiye kubyitwaramo ibyo byose ariko tukabirebera cyangwa se tukabikesha uburyo tubona abasaseridoti bacu babanye uburyo bafatanya nka kominote imwe y'abasaseridoti uburyo rwose bakundana basohoza ubutumwa bidutera kumva dufite akanyamuneza nyiricyubahiro Arikiyepisikopi tukaba tubashimiye abasaseridoti bacu reka nsabe n'abakristu bamfashe kubashimira nyiricyubahiro kandi turabashimira uburyo mudahwema kuduha umurongo mugari w'ikenurabushyo nk'abakristu twibonamo kandi twumva rwose utunogeye tugashimira by'umwihariko ikenurabushyo muherutse gutangaza bijyanye no kugera ku bakristu mu ngo zacu ntago muri paruwasi yacu twatanzwe turababwira ko abasaseridoti bacu nabo bafashe iya mbere bagahaguruka nyuma yo kumva ubwo butumwa mwarimu bahaye bakaba baratangiye gusura ingo zacu bihereye muri santarari Nyarurembo yitiriwe Mutagatifu Yohani Maria Muzeyi nawe n'umwe mu bahowe Imana b'i Bugande duhimbaza itariki 27 z'ukwezi kwa mbere buri mwaka rwose turabasabira kugira ngo Roho Mutagatifu akomeze abayobore muri ibyo bitekerezo byiza bifasha umuryango w'Imana kurushaho kugubwa neza ari nako dusabira abasaseridoti bacu kugira imbaraga zo kugira ngo ubwo butumwa bazashobore kubusohoza uko bikwiye dore ko kugenda mu ngo zose zigize paruwasi tuta
tinya kuvuga ko ari ubutumwa mu by'ukuri busaba imbaraga zihambaye cyangwa se zikomeye umusaseridoti muri rusange. Ubwo butumwa rero muri paruwasi yacu bwiyongera no ku zindi nshingano abasaseridoti bafite, dusigaye tubona abasaseridoti bacu tubagiriye impuhwe nyinshi cyane, kuko tubona uko bakoze ubutumwa iyo bigeje nimugoroba, iyo tuje kubasura dusanga rwose batagangaye. Sinzi niba ari ukubera ari ubuke bwabo, ariko byo biranigaragaza ko bari bake cyane muri paruwasi ugereranyije n'ubutumwa babo hari ukuntu babungana. Nyiricyubahiro Musenyeri Arikiyepisikopi wacu, tukumva mubitwemereye mubona bishoboka rwose, mukazatekereza mu mwaka w'ikenurabushyo utaha kuba mwatwongerera abasaseridoti kugira ngo dufite batazagwa ruhabo, batazagwa mu nzira kubera ubutumwa bwinshi tubona ukuntu babananiwe bikabije. Nk'abakristu dufatanya nabo tuba twumva biduteye igishyika iyo turebye ukuntu baba bameze, kandi inshingano ari nyinshi cyane. Tukabashimira ko uburyo bitanga rwose biduha icyizere bikanaduha imbaraga yuko nta mukristu muri paruwasi yacu ushobora kubura serivisi yaba akeneye ku bapadiri bacu, nubwo baba bananiwe bikabije ariko baritanga bakabikora. Twumva rero mutwongereye mukaduha abarenze batatu, twumva bahari bajya bananyuramo gakeya bagafata utuzi bagahumeka. Tukaba rero tubashimiye ubwo buryo mwakiriye icyifuzo cyacu nk'abakristu ba paruwasi Mutagatifu Karoli Lwanga. Nyiricyubahiro Kardinali, munyemerere nshukiriza aha ngaha, nkomeza kubashimira kandi nkomeza kubizeza ubufatanye nk'abana banyu, tubabwira ko tuzakomeza kubaba hafi tukunga ubumwe namwe kugira ngo ubutumwa bwa Kiliziya bushobore kugera kuri bose. Tubaragije umubyeyi Bikira Mariya, umwamikazi wa Kibeho n'umwamikazi w'abasaseridoti bacu, mugire umunsi mwiza. Mutagatifu Karoli Lwanga akomeza dusabire.